Ndabaramukije nshuti bakunzi ba Bibiliya TV. Uyu munsi turaza kuganira ku mateka y'umugabo wamenyekanye cyane kandi witangiye umurimo w'umwami wacu Yesu Kristo. Kuri we yita ngo ni intumwa y'abanyamahanga. Izindi ntumwa zabanje kutamwemera. Yewe niyo yagendaga abwiriza Abayuda bamwe na bamwe bazaga bakabibura imbuto yabaga yabibye, babwira abantu ko ibyo avuga atari ukuri. Uwo wahita umwibwira ni Pawulo wavutse yitwa Sawuli. Uyu munsi turagaruka ku buzima bwe guhera akiri umwana mutoya kugeza ubwo yaje kwicwa ashaje, igihe yavugaga ngo maze kumera nk'isuka ku gicaniro. Wadukunda ukanakora subscribe kandi ugasangiza abantu bose ibi biganiro tukugezaho kuri Bibiliya TV. Uri kumwe nanjye Theogene Uwiringiyimana. Cyakora twegereye Pasiteri Masumo Gabriyeli adusobanurira byinshi ku buzima bwa Pawulo. Ikaze muri iki kiganiro. Jambo riravuga ngo ndi umuyuda wavukiye Tariso ya Kilikiya ariko nakuriye muri uyu murwa. Nigishirizwa ku birenge bya Gamaliyeli kwitondera cyane amategeko ya basogokuruza yose, ngira ishyaka ry'Imana nk'uko namwe mwese murigira none. Kandi narenganyaga abiyi nzira ya Yesu ngo bicwe nk'ababoha, nk'abashyira mu nzu y'imbohe abagabo n'abagore. Kandi n'umutambyi mukuru ni umugabo wanjye w'ibyo, n'abakuru bose b'abanyarukiko nabo nuko, kuko ari bo bampaye inzandiko zandikiwe ab'i Damasiko njyanwayo no kuzana abahu Yerusalemu ari imbohe kugira ngo bagirirwe nabi. Twongere dusome mu rwandiko rw'Abafilipi ibice bitatu umurongo ni wa kane. Niba hari undi wese wibwira ko afite impamvu imutera kwiringira umubiri, njyeweho ndamurusha. Dore nakebwe ku munsi wa munani ndi uwo mu bwoko bw'Abisirayeli, ndi uwo mu muryango wa Benyamini, ndi umuheburayo w'abaheburayo, ndi umufarisayo ku by'amategeko, ku by'ishyaka narenganyaga itorero, kubwo gukiranuka kuzanwa n'amategeko nari inyangamugayo. Aya magambo niyo tugiye kuganira bene data. Icyo tuganira muri aya magambo tumaze gusoma, turaganira amateka y'intumwa Pawulo cyangwa se intumwa y'abanyamahanga ariwe Pawulo cyangwa se Sawuli. Tugiye kuganira amateka y'intumwa y'abanyamahanga Sawuli. Ijambo ry'Imana ritubwiye ko yagaragaje ko yavukiye Tariso ya Kilikiya muri Aziya Ntoya. Mu mateka y'itorero hari amagambo dusoma muri Bibiliya, hari n'amagambo dusoma mu mateka y'itorero. Ayo mu mateka y'itorero rero ntabwo uyashakira muri Bibiliya, ahubwo uyashakira mu mateka y'itorero. Amateka y'itorero atubwira ko Sawuli ariwe Pawulo yavukiye Tariso ya Kilikiya nk'uko amaze kubivuga muri Aziya Ntoya mu gihe cy'ubwami bw'Abaroma. Ababyeyi be bari barimutse i Yerusalemu cyangwa se mu gihugu cy'Isirayeli, bimukira ahitwa i Tariso ya Kilikiya muri Aziya Ntoya, kuko icyo gihe hari igihe cy'ubutegetsi bw'Abaroma, nibo bari bategetse igihugu cyose cyangwa isi. Ababyeyi ba Pawulo bimukiye i Yerusalemu baza gutura ahitwa i Tariso muri Aziya Ntoya, aba ariho Pawulo avukira. Nanone amateka y'itorero akavuga ko yavutse mu mwaka wa gatandatu w'ibi bihumbi bibiri dufite, kuko uhereye mu gihe cyatambutse babaraga bahereye ku bihumbi bibiri bagenda bakuramo bakageza barangije ibyo bihumbi bibiri. Uhereye mu gihe cya Nowa ugakomeza ukaza kugeza mu gihe Yesu yavutse, kuko uhereye mu gihe cya Nowa bahereye ku bihumbi bibiri bagenda bakuramo baramanuka ngo baza kugeza ku mwaka wa kane baza kurangiza ibyo bihumbi bibiri, nibwo Yesu yavutse, kuko yavutse mu mwaka wa kane bageza ku mwaka wa gatatu n'uwa kabiri n'umwaka wa mbere. Barongera kandi batangira kubara iyi myaka dufite cyangwa se iyi kalendariye dufite, bakomeje bahereye ku mwaka wa mbere n'ubundi ngo baze kugeza ku mwaka wa gatandatu, nibwo Pawulo yavutse
icyo gihe biratekereza ko Yesu nawe yari afite imyaka hafi 10 cyangwa se 11. Pahoro avukiraho muri Tariso ya Kilikiya. Amateka avuga ko yahigiye amashuri abanza ya primeri ndetse ngo ahigira na ya secondaire, aza kuhigira n'umwuga wo kuboha amahema waje kumufasha mu murimo w'ivuga butumwa rye usomye mu byakozwe n'intumwa ibice 18. Ubwo yari Korinto yakomeje gukora uwo mwuga cyangwa se uwo murimo n'ubundi avugana ubutumwa. Arangije kwiga ayo mashuri no kwiga kuboha amahema, ababyeyi be ngo byabaye ngombwa ko bamwohereza i Yerusalemu kuza kwiga amashuri y'igifarisayo. Yigishwa n'umwigisha mukuru ukomeye w'umunyabwenge wubahaga witwaga Gamaliyeli, wari uzi kwigisha iby'amategeko y'abafarisayo. Kuko abafarisayo bakundaga kwiga cyane cyane ibitabo bitanu bya Mose, bakigariye amategeko y'Imana 10 ndetse bari bariyongeyeho n'ayandi agera kuri 60 kuri 613. Abafarisayo mu nyigisho zabo cyangwa se muri doctrine yabo bigaga ko hariho Imana imwe kandi bakavuga ngo ukwiye kuyubaha, ubundi bari bazi ko marayika baho ndetse n'umwuka wera bari bawuzi, ubundi bari bemeye gupfa no kuzuka kw'abapfuye. Ibyo abafarisayo barabyumvaga. Pahoro nawe araza yiga ayo mashuri. Arangije kuyiga nibwo yahuriranye n'inkuru za Yesu w'i Nazareti, bavuga ko ari umwana w'Imana ndetse akaba n'Imana, ubundi ko yapfuye akazuka. Ayo magambo yaramubabaje Pahoro, ababaza n'abagenzi be bandi b'abafarisayo cyangwa se n'abayuda bose, butuma ahagurutswa no kurwanira Imana ishyaka. Ntabwo Pahoro yari umwanzi w'Imana, ahubwo yakundaga Imana niko yibwiraga, yahagurukijwe no kurwanira Imana ishyaka kugira ngo acecekeshe izindi nyigisho zivuga indi mana iruhande rw'Imana ya Isirayeli. Kuko nusoma mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice 16, umwami Yesu yabwiye abigishwa be, yarababwiye ngo igihe kigiye kuza bagiye kuzabica, kandi uzabica wese azibwira ko ari gukorera Imana umurimo. Uyu Pahoro yahagurukijwe no kurwanira Imana ishyaka, atekereza ko ari kurwanira Imana. Ntabwo yatekereza ko ari kurwanya Imana, ahubwo yari kurwanira Imana ishyaka, acecekesha izindi nyigisho zari zihagurutse iruhande rw'Imana yabo cyangwa se indi mana yarije iruhande rw'Imana ya Isirayeli. Ayo magambo yaramubabaje. Muri uko kubabara iminsi itari mikeya, nibwo uwitwa Stefano wari umudiakono wa mbere muri baba diakoni 7 batowe hariya mu itorero ry'i Yerusalemu, usomye mu byakozwe n'intumwa kiriya gice cya 7 cyangwa se cya 6, ubwo abadiakoni ba mbere batorwaga baje gutorwamo uwitwa Stefano w'Imana yakoreshaga ibitangaza n'ibimenyetso byinshi. Hanyuma aza gufatwa ashirwa mu rukiko, abamukiraga urubanza. Bibiliya nanone itubwira ko Sawuli nawe yari ahari muri kiriya gice cya 7 cy'ibyakozwe n'intumwa 58. Biravuga ngo baramukurubana, abagabo ngo bamushinjaga bambwiye kumutera amabuye ngo bashira imyenda yabo ku birenge by'umusore witwa Sawuli. Uyu Sawuli rero niwe uyu tugiye kuvuga, wari uri aho Stefano aterwa amabuye, wafashe cyangwa se washizweho imyenda y'abamuteraga amabuye. Yitwa Sawuli. Iri zina Sawuli risobanura ngo Uwiteka arakubaza, n'izina ry'igisekuruza cy'umuryango wa Babenyamini. Muribuka ko umwami wa mbere w'Isirayeli yitwaga Sawuli mwene Kishi, uwo niwe witwaga iryo zina. Pahoro nawe rero yari uwo mu muryango wa Benyamini, izina Sawuli ryari igisekuruza. Iri zina rya Pahoro naryo ryari izina ry'Ikiroma cyangwa se ry'Abaroma,
kuko Pahoro ababyeyi be bari baraguze nationalité ya Baroma. Pahoro avuka ari nk'umwana w'umuroma, nawe baza kumwita irizina Pahoro, bisobanura ngo ni gato. Icyo ntamenya neza, sinzi ko yari impanga, ariko izina Pahoro birasobanurwa ngo ni gato. Birasobanura ngo ni gato. Pahoro rero Stefano amaze gupfa cyangwa se mwifarye, bakimufite mu rukiko, biravuga ngo bagiye kureba abona Stefano ngo mu maso he hahindutse nk'aha marayika. Abafarisayo bari bazi ko marayika baho. Icyo ni kimwe cyakoze ku mutima wa Sauli cyangwa se wa Pahoro. Ikindi gikomeye, mu mwanya bamuteraga amabuye ngo yarapfukamye arasenga aravuga ngo Mana tubabareho iki cyaha. Hari umuhanga wa Bibiliya wavuze ngo birashoboka ko aya masengesho ya Stefano yaba yarakoze ku mutima wa Sauli akamuhindura. Ariko kandi nuko kumubonana iyi shusho ya marayika ngo cyabaye kimwe cyari ko kimuhata cyangwa se kimurega mu mutima we. Hanyuma ijambo ry'Imana rikatubwira ngo ahagurutswa no gufata abinzira ya Yesu, ababoha, abakurubana, abajyana mu nzu y'imbohe, abagabo n'abagore. Kubera uwo munsi, abakristo benshi batatanywa n'akarengane ka Stefano, bakwira hirya no hino. Usomye mu byakozwe n'intumwa mu gice cy'icyenda, abatatanyijwe n'ako karengane ka Stefano bahungira ahitwa Damasiko. Kuva i Yerusalemu kagera Damasiko bitekerezwa ko ari birometero 240. Bamaze kugera i Damasiko, bamamaza ubutumwa bwa Yesu. Pahoro yumva izo nkuru ko abacitse cyangwa se abatatanye nanone bageze i Damasiko bakomeza kuvuga ubwo butumwa, ajyanwayo nayo cyangwa se ajyanwayo kugira ngo aze kuboha abaho nabo baze ngo ari imbohe. Aragenda yari kumwe n'abantu batari bake. Bibiliya ntize tubwira umubare wabo bari kumwe, ariko itubwira ko yari kumwe n'abandi. Usomye mu byakozwe n'intumwa ibiki cyenda. Aragenda ngo umunsi yari hafi kugera i Damasiko, umuco wa Yesu ngo uramusanga, uramutungura ngo umukubita hasi, yumva ijwi rimubwira ngo Sauli, Sauli, undenganyiriza iki? Nawe ngo icyo yavuze yarashubije aravuga ngo se urinde mwana. Undi aramubwira ngo nije Yesu w'i Nazareti urenganya. Aramubwira ngo none untegetse iki? Aramubwira ngo haguruka uje i Damasiko, niho nzakubwirira icyo ugomba gukora. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo iryo jwi ricecetse, Sauli muri uwo mwanya ngo arambuye amaso ntiyabona, icyo gihe ngo abaye impumyi. Mwami Yesu yari yavuze amagambo akomeye mu butumwa bwiza bwa Yohana 8:8. Yari yaravuze ko yaje guhumura abahumye ngo nahababona abahumye. Abafarisayo baravuga bate se utekereza ko natwe turi impumyi? Yesu arababwira ati iyo muza kuba impumyi mwari guhumuka hamwe n'aba ngaba bahumye, atari ko mu gihe mwiyita ko mureba ubuhumyi bwanyu bugumaho. Icyo gihe rero Sauli kuko yari umufarisayo yibwiraga kuko abona, ariko umuco wa Yesu umutunguye yisanze yabaye impumyi, kwari ukumubwira ngo ibyo yibwira kuko azi ntabyazi. Icyo cyatumye ngo abari bari kumwe nawe bamurandata, bamujyana i Damasiko, bamwinjiza mu nzu y'umugabo witwa Ananiya wari uhatuye, cyangwa se bamujyana mu nzu y'umugabo witwa Yuda wari utuye i Damasiko. I Damasiko naho hari umugabo witwa Ananiya wari warakiriye agakiza ngo haze kuba nijoro umwami Yesu aramusanga, aramubwira ngo haguruka uje mu nzu ya Yuda urahasanga umugabo witwa Sauli, kandi nawe mwiyerekwa yabonye umuntu winjira witwa Ananiya murambikaho ibiganza. Ananiya abwira Yesu ati ntibishoboka, twamenya amakuru n'impamvu z'uwo muntu kimuzanye nitwebwe akurikiye. Undi aramubwira ati genda ubikore kuko namaze kumutegura, kandi nawe azambabarizwa bitewe n'ibyo nawe ari gukora. Ananiya arahaguruka aragenda asanga Pahoro mu nzu ya Yuda, amurambikaho ibiganza aramusengera ngo ibisa n'ibiboneranye bimuva ku maso, arahumuka arabona cyangwa se arareba, ubundi kandi ngo arahaguruka arabatizwa, abona kurya no kunywa kuko yaragize ngo iminsi ibiri atarya kandi atanywa.
Pahoro amaze kwakira agakiza amateka y'itorero atubwira ko yajyanywe mu ishyamba rya Arabia agirayo imyaka itatu. Imyaka itatu ishize nibwo yagarutse asubira i Damasiko. Bitekerezwa ko abanyabwenge babiri batekereza ko birashoboka ko mu gihe Yuda rero yasimburwaga n'uwamusimbuye, yenda birashoboka ko Imana yari ifite imigambi yo gushyiraho uyu Pahoro. Kuko mu rwandiko rw'Abagalatiya Pahoro yavuze ko wahaye Petero ubutumwa ngo abujyane abushyire abakebwe, ari we wabumuhaye nawe ngo abushyire abatarakebwe. Bitekerezwa ko birashoboka ko Pahoro yari gutegurwa, kuko intumwa za Yesu na Yesu bagiranye imyaka itatu ari kubategurira kubasigira umurimo. Pahoro nawe ajyanwa mu ishyamba rya Arabia ategurwa indi myaka itatu. Icyo yari gutegurirwayo kwari ukumugaragariza ibyo yize mu mategeko ya Mose no mu bahanuzi, kuko uwo byavugaga ni Kristo. Nibwo yavuye muri iryo shyamba araza asubiye i Damasiko ngo atangira kwamamaza Yesu. Atangiye kwamamaza Yesu, Abayuda bamugirira ishyari bashaka kumwica. Bibiliya iratubwira ngo bibikiraga ku marembo bavuga bati uzamubona wese azamugirire nabi. Abakristo b'i Damasiko ngo babimenye, habaye nijoro ngo baramucikisha bamumanura mu gatebo bamucishije mu idirishya ryo mu nkike, aracika arazamuka asubira i Yerusalemu. Ageze i Yerusalemu ngo agerageza kwifatikanya n'intumwa, ariko intumwa ntizamushira amakenga. Batekereza kuko yo bari amahimba yo kugira ngo abagirire nabi, ariko uwitwa Barinaba akaba ngo yarakurikiranye amateka ye, aramujyana amuhamiriza imbere y'intumwa ziramwakira. Zimaze kumwakira atangira kuvuga ubutumwa bwa Yesu. Atangiye kuvuga ubutumwa bwa Yesu i Yerusalemu, nanone Abayuda bamugirira ishyari bashaka kumwica. Bashatse kumwica intumwa zirabimenya ziramucikisha arataha ajya iwabo i Tarso. Dukomeje gusoma nanone muri icyo gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice icumi. Abatatanijwe n'akarengane ka Stefano bakomeza kugenda bavuga ubutumwa bahereye i Damasiko, baza kugera no muri Antiyokiya ya Siriya. Bageze muri Antiyokiya ya Siriya bahavuga ubutumwa bwinshi. Ubutumwa babuvuzeyo abantu baho bakira ububyutse. Bamaze kwakira ububyutse, izo nkuru zirazamuka zisanga intumwa i Yerusalemu. Intumwa zifata uwitwa Barinaba zimwohereza muri Antiyokiya ya Siriya kujya kureba abo bakristo bari bariyo. Barinaba aragenda, ageze muri Antiyokiya asanga hari ububyutse bwinshi, ariko asanga hakeneye umwigisha. Yibuka Sawuli ariwe Pahoro, Barinaba arazamuka i Tarso kumuzana. Aragenda aramuzana, baramanuka bajya muri Antiyokiya ya Siriya. Bagezeyo bagirayo iminsi basoma ijambo ry'Imana, bigisha abakristo. Kandi Bibiliya ikatubwira ngo aho muri Antiyokiya niho abakristo batangiriye kwitwa abakristo. Bakiri mu masengesho aho muri Antiyokiya, ijambo ry'Imana riratubwira mu byakozwe n'intumwa ngo umunsi umwe hahaguruka umuhanuzi witwa Agabo ahanura ko inzara izatera kiyateye mu gihe cy'umwami Leodekiya. Bamenya ko i Yerusalemu inzara yateyeyo, abakristo b'i Damasiko cyangwa se bo muri Antiyokiya batanga ituro ryo gufasha. Aho niho havuye ituro ryo gufasha, bararitura ngo bamare kuritura. Pahoro na Barinaba barigemurira abakristo b'i Yerusalemu. Baragenda bageze i Yerusalemu, ituro cyangwa se ibyo bari bagemuye barabishitsayo. Nyuma yabwo bagiye kuvayo bagarukana n'umusore witwa Yohana wahimbwe Mariko, uwo Barinaba yari abereye nyirarume, uyu watwandikiye ubutumwa bwiza bwa Mariko. Bamanuka nawe bamukura i Yerusalemu, baragenda bagera muri Antiyokiya ya Siriya. Bageze muri Antiyokiya ya Siriya bahagize igihe, ariko bukeye bakora amasengesho. Aho ni mu byakozwe n'intumwa ibice cumi na bitatu. Muri ayo masengesho bakiyarimwo basenga, umwuka wera aruruka aravuga ngo Pahoro na Barinaba nibahaguruke baje gukorera umurimo nabahamagariye gukora. Jambo ry'Imana riravuga ngo basoje amasengesho
Pahoro na Barinaba bapfukama imbere y'itorero babarambikaho ibiganza, bamaze kubarambikaho ibiganza barahaguruka bajya mu ivugabutumwa. Kuko aha muri Antiyokiya ya Siriya niho hari icyicaro gikuru cya Pahoro, cyangwa se niho hari harabaye iwiwe, niho yahagurukaga ajya mu ivugabutumwa akongera kandi akahagaruka. Mu gice cy'13 kibyakozwe n'intumwa nibwo bahagurutse bava muri Antiyokiya ya Siriya baragenda bagera hitwa Salami. Aho Salami rero hari ku cyambu cy'inyanja, bikira mu bwato bambuka ku kirwa cyitwa Kipro. Aho Kipro niho hari wabo wa Barinaba. Bageze muri Kipro bavuze ubutumwa barakomeza baragenda baza kugera hitwa Pafo. Bageza hitwa Pafo bahasanze Sergio Pahoro, cyangwa se umutware waho yitwa ngo ni Sergio Pahoro. Uyu mutware ngo yumva ubutumwa Pahoro ari kubwiriza na Barinaba, arabatumiza kugira ngo baze kubumubwira. Batangiye kuza kubumubwira bahasanga umukonikoni witwa ngo ni Eruma, cyangwa se bari Yesu, ngo agerageza kubuza uwo mutware kwakira ubutumwa. Ariko Pahoro ngo yuzuye imbaraga aravuga ati, wa mwanzi w'ibyiza we, wa mwana wo kurimbuka, ukuboko kw'Imana kukuzeho ube impumyi ndetse ubigirane iminsi. Ngo arangije kuvuga ayo magambo, wa muntu ngo igisa n'igicuke mugwa ku maso, ngo arambuye amaso ntiyabona, ahinduka impumyi, ngo ashaka abo kumurandata. Umutware Sergio Pahoro abonye ibitangaza bikorewe uwo muntu, aca bugufi yakira Yesu nk'umukiza. Pahoro amaze gukora ibyo, aho kuri Pafo nanone bikiye mu nyanja, aho ni muri Aziya ntoya, baza kugera hitwa Periga ya Pamfiliya. Bageze muri Periga ya Pamfiliya, uyu Yohana wahimbwe Mariko niho yabasize yongera gusubira i Yerusalemu. Ayo magambo ntiyaguye Pahoro neza, kuko uyu Mariko yari nk'umwana wabafashaga, ariko abasize nabo ntibabyishimira. Ariko nanone ntibyabaciye intege, bakomeje kuvuga ijambo ry'Imana muri Periga ya Pamfiliya. Bavuye Periga ya Pamfiliya bagiye ahitwa Antiyokiya ya Pisidiya, kuko aho bari bavuye ni Antiyokiya ya Siriya, ariko bakomeza kugera muri Antiyokiya ya Pisidiya. Bavuye aho bajya Ikoniyo, bavuye Ikoniyo bagiye ahitwa Listira na Deribe. Ayo magambo muzayasoma mu bice 13 kugeza mu gice cya 14 kibyakozwe n'intumwa. Urwo ni urugendo rwa mbere rwa Pahoro. Muri urwo rugendo yarugizemo imyaka 2, kandi muri urwo rugendo bageze ahitwa Listira yahasengeye ikirema kirahaguruka, ndetse bashaka kumutambira ibitambo bamwita Zewu, na Barinaba bakamwita Herme, ariko Pahoro ntiyabemerera, arababwira ati, nimugende mushime Imana, naho twebwe turi abantu. Kandi muri urwo rugendo rwa mbere nibwo uwitwa Timoteo yakiriye agakiza, yaratuye hariya Listira niho yakiriye agakiza. Isa yari umugiriki, ariko nyina na nyirakuru bari Abayuda. Muri urwo rugendo Pahoro agarutse asubira muri Antiyokiya ya Siriya, ngo ahagere asanga itorero ryahuye n'ingorane. Aho ni mu bice 15 kibyakozwe n'intumwa. Haraje Abayuda bavuye Yerusalemu baza bigisha ubutumwa bunyuranyije n'ubwo Pahoro yariko yigisha. Babwira abanyamahanga bati, nimudasubira mu mategeko ya Mose ngo mukebwe, ntabwo tuzahuza n'ubwo mwakiriye agakiza. Ariko Pahoro ahagaze arababwira ati, ntabwo tugomba guhatira abanyamahanga kunyura mu mihango y'amategeko, kuko natwe uyu Kristo rero dutsindishizwa no kwizera, ntabwo dutsindishirizwa n'amategeko. Habaye impaka nyinshi kugeza ubwo abakristo bavuze bati, nta mpamvu, nimuzamuke mujye i Yerusalemu, mujyane icyo gitekerezo, imyanzuro izavayo nicyo tuzakora. Pahoro na Barinaba n'abo bantu n'abo bavuga butumwa barazamuka bajya i Yerusalemu. Bagezeyo inama iraterana, ikonferanse ya mbere. Aho niho yabereye, iyobowe n'uwitwa Yakobo, niwe wari umushumba w'itorero rya Yerusalemu. Nubwo Pahoro yari intumwa cyangwa se apotere, ariko umwungeri w'itorero yari Yakobo. Inama iraterana. Muri iyo nama rero hanzurwa havuga ko batagomba gukorera abanyamahanga imitwarire iremereye, keretse ko birinda gusenga ibigirwamana no kurya inyama zaterekerejwe ibigirwamana,
ati ibindi byose tuzafatikanya. Urwandiko rurandikwa ngo rumare kwandikwa, bahagurutsa n'abagabo babiri, uwitwa Sira n'uwitwa Yuda, ati nimugende musubiraneyo na Pahulo na Barinaba, nimumara gushika mu basomera urwandiko, ati urwandiko nirumara gusomwa namwe muzahaguruke mubihamirishe akanwa kanyu kugira ngo abakristo basubire ku murongo. Pahulo na Barinaba basubira muri Antiyokiya ya Siriya bari kumwe na Sira n'uwitwa Yuda. Baragenda bagezeyo, urwandiko bararusoma, barahaguruka bavuga n'imyanzuro y'inama, abakristo basubira ku murongo baratekana. Muri uko gusubira Yerusalemu muri Antiyokiya ya Siriya, uwitwa Yohana Mariko n'ubundi basubiranyeyo. Bagezeyo, Pahulo abwira Barinaba ati mwene data, twongere dusubire gusura bene data harya twavuze ubutumwa, tumenye ko bagikomeye. Barinaba yakeneye ko bajyana na Yohana wahimbwe Mariko, ariko Pahulo ntiyabikunda. Pahulo atabikunze, habamwo impaka nyinshi butuma Pahulo na Barinaba batandukana. Barinaba afata Yohana wahimbwe Mariko, bambuka ku kirwa cyitwa Kipuro. Igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, aho niho kizakitubwirira ibyo Barinaba yakoze. Ibindi yasigaye akora ntaho tubisoma, ariko iyo tuza gusoma mu rwandiko rw'Abakorosayi dusanga Pahulo na Barinaba barongeye kandi barahura. Bitekerezwa ko hoba harabaye kongera kandi kwiyunga kuko bari batandukanye. Pahulo Barinaba ajyanye Yohana, nawe afata uwitwa Sira kugira ngo bakomezanye bagende. Nuko nabo bahaguruka muri Antiyokiya ya Siriya, ntabwo babongeye kunyura ku kirwa cya Kipuro, ahubwo bakomeje bararomboreza baza kugera Periga ya Pamfiliya, hamwe Yohana yabasigaga agasubira i Yerusalemu. Ayo magambo n'ubundi muraza kuyasoma mu byakozwe n'intumwa ibice 16 kugeza ku gice cya 17. Bageze muri Antiyokiya, bageze ahitwa Iderbe cyangwa se Iristira, nibwo Pahulo yashimye kujyana Timoteo. Baramumushimira bamubwira ko ari umwana mwiza. Pahulo aramubwira ati ngwino dufatikanye tugende. Usomye mu byakozwe n'intumwa igice 16 umurongo wa 6, haratubwira Pahulo avuye aho hantu ngo yagerageje kujimusiya na Bitiniya ni Galatiya ngo ari kumwuka ntiyamukundira. Umwuka atamukundiye nibwo ngo yaraye ahantu hitwa Tirowa, ngo haze kuba nijoro abona umuntu w'i Makedoniya amwinginga amubwira ngo ambuka uzu dutabare. Umwanditsi wanditse igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa arandika aratubwira ngo Pahulo amaze kurota izo nzozi ngo tumenya ko duhamagawe, bigaragara kuko nawe yari kumwe nabo, uwo niruka utagaragaraga ariko yari kumwe na Pahulo muri urwo rugendo. Muri urwo rugendo rero nibwo Pahulo yambutse ajya mu bihugu cy'Uburayi, avuye mu gihugu cya Aziya yambukira ahitwa i Filipi. Niho bageze i Filipi bahavuze ubutumwa, bagira iminsi bahavuga ubutumwa. Umuntu wakiriye ubutumwa bwa mbere mu gihugu cy'Uburayi ni umugore witwa Lidiya. Uwo Lidiya amaze kwakira ubutumwa bwiza, niwe wajyanye Pahulo na bagenzi be arabacumbikira, kuko yari umugore w'umukirekazi umucuruzi. Bakiraho muri Filipi bahasanze umukonikoni n'ubundi waraguriraga bashebuja akabungukira indamu, ariko Pahulo ngubwo yatambukaga bajya gusenga yabasakurizaga inyuma avuga ngo aba bantu bavuga amakuru y'Imana ishobora byose ni bande. Habaye umunsi umwe ngo Pahulo aramucyaha, abadayimoni bamuteraga uburago bamuvamwo bamuvuyemwo, ngo bashebuja babona ko nta ndamu bakimubonyemwo ngo batera imidugararo. Bafata Pahulo na Sira barabajyana imbere y'urukiko, urukiko rurashira muri gereza ndetse ngo babakubise n'inkoni nyinshi. Ariko ngo habaye mu gicuku, niko dusoma mu ijambo ry'Imana, Pahulo na Sira barasenga bararirimba, inzugi z'inzu z'imbohe zirakinguka, imfatiro ziranyeganyega, iminyururu yari iboshye bose iradohoka, ndetse umurinzi wari ubarinze ngo akangurwa no gutekereza ko imbohe zacitse agiye kwigirira nabi, nibwo Pahulo yamubwiye ati ntiwigirire nabi, twebwe twese turacyari hano imbere yawe. Uwo murinzi ngo atumize itabaza, araza arabasohora,
abikubita imbere ababaza ngo bene data ngore iki kugira ngo nanje nkire. Bamubwira ijambo ry'Imana muri iryo joro ngo yakira agakiza iwe n'abo mu rugo bose babatezwa muri iryo joro. Nawe ngo abuhagira inguma bari bakomerekejwe habaye mu gakerera cyangwa se mu gatondo abasubiza muri gereza. Akiraho abababoshye baza gutuma bati rekura zambohe zigende. Araza aravuga ati baravuze ngo nimusohoke mugende. Pahora aravuga ati ntibishoboka, ntabwo batuboshye urubanza rutadutsinze kandi turabaroma, none kandi bagiye kudusohora ari nta jambo rivuze. Aramubwira ngo keretsa batuboshye aribo baza kudusohora. Aragenda arababwira ngo baza bahinda umushyitsi, bababwira bati nimutubabarire. Uwaruje kubabohora avuga ati twebwe se njyewe ku buroma mufite nabuguze mwebwe mwabukuye he? Pahora aramubwira ngo njye narabuvukanye. Babasaba imbabazi. Bamaze kubasohora, Pahoro na mugenzi we Sira baragenda basubira kwa Lidiya. Abakristo baraza baraganira nabo babasezeraho, barahaguruka baragenda, barakomeza baragenda bagera ahitwa Tesaloniki. Ubwo rero tugeze mu bice 17 by'ibyakozwe n'intumwa. Bageze Tesaloniki ntabwo bahatinze, bahageze ibyumweru bitatu. Nibwo Pahoro yasengeye mu isinagogi y'Abayuda ibyumweru bitatu cyangwa se amasabato atatu. Abatari bakeya bakira ubutumwa, ariko ngo Abayuda batanezezwaga no kumva inkuru za Yesu bigira inama yo kwica Pahoro. Pahoro abimenye ko bamufitiye imigambi mibi arabacika cyangwa se arabahunga, ahungira mu wundi mudugudu wari imbere gatoya ahitwa Iberoya. Ageze Iberoya n'ubundi yamamaza ubutumwa bwa Yesu. Akomeje kwamamaza ubutumwa bwa Yesu, ba Bayuda b'i Tesalonike bamenya ko Pahoro ari Iberoya ari kwigisha, nanone bagenda bamukurikiriye kuza kumugirira nabi. Nanone bagezeyo Pahoro arabimenya, abahungira mu wundi mudugudu wari hepfo gatoya ahitwa Atene. Ageze muri Atene, Pahoro yahavuze ubutumwa bukomeye cyane. Yasanze abagiriki bazabasenga ibigirwamana, ndetse ngo barageze n'ikindi gicaniro bacandika amagambo avuga ngo Imana batazi cyangwa se itamenyekana. Arababwira ati iyo mutazi rero niyo nabazaniye. Akiraho muri Atene nibwo yafashe uwitwa Timoteo amutuma i Tesalonike. Aramubwira ati subira i Tesalonike uje gusura bene data abakristo batoya twabwirije ibyumweru bitatu gusa. Timoteo arahaguruka asiga Pahoro i Tesalonike, nako muri Atene asubira i Tesalonike. Timoteo amaze gusubira i Tesalonike, Pahoro na mugenzi we nabo bava muri Atene batsukiraho gatoya bagera ahitwa i Korinto. Bageze i Korinto, Pahoro haraye umwami Yesu arahamusanga nijoro. Aramubwira ngo ntutinye ntugire ubwoba bwo kuvuga ubutumwa bwiza, ati kuko mfite abantu benshi muri uyu mugi ntabuzatinyuka kukugirira nabi. Ayo magambo turayasoma mu byakozwe n'intumwa ibice 18. Pahoro aha i Tesalonike yahageze umwaka n'igice cyangwa se yahageze amezi 16 cyangwa se 18. Aha i Tesalonike i Korinto hari hakomeye cyane. Amateka tubwira ko uyu mugi w'i Korinto wari wubatswe iruhande rw'inyanja kandi wari utuwe n'abantu benshi hafi begereje umuriyoni. Abayuda bari bahari, bari bahafite sinagogi yabo, ariko kandi nubwo basengaga Imana umurimo wabo munini kwari ugucuruza. Abaroma nabo bari bariho, bari abategetsi, ariko umurimo bibandagaho cyane kwari uguca imihanda no kubaka amazu. Abagiriki nabo bari bariho, icyo bakundaga kinini kwari ukwiga amashuri, bashakashakaga ubwenge, ariko kandi bagasenga ibigirwamana cyane kuruta abandi. Ndibuka ko bari bahafite ikigirwamana cyabo cyitwa Feredito, Imana yatangaga imigisha. Ikigirwamana bari barubakiye urusengero hejuru ku musozi, cyari gifite abatambyi b'abagore 1000, kandi aba bagore bose bari indaya. Iyo wazaga gusenga iyo mana yabitanga imigisha Feredito, watambaga ibitambo uciye no kuri abo bagore bagakora n'ibyaha. Hanyuma rero yamara gukora ibyaha nizo nabo batambye bicyo kirwa mana akabona kwitwa izina mu Korinto,
kuko umukorinto birasobanura ngo ni umuntu wangiritse ntabwo bwari ubwoko kwari ukwangirika kw'abasenze iyo mana yabo Feredito. Pahoro rero nubwo hari hakomeye gutyo ijambo ry'Imana ryagize imbaraga abantu benshi barakizwa. Natwe nibyo dushinzwe si umurimo wacu ni umurimo w'Imana. Twebwe icyo dushinzwe ni ukuvuga ijambo ry'Imana, ariko ijambo ry'Imana ubwaryo rigira imbaraga niryo rizaryumvisha abantu. Pahoro rero Timoteo nako aza kuva i Tesalonike araza asanga Pahoro muri Korinto ngo amare gushika i Korinto amubwira amakuru y'itorero ryo muri Efe ry'i Tesalonike, amubwira ko bakomeje ubutumwa kubwamamaza ariko kandi bafite n'ibibazo bitoroshye. Kuko mu kuva i Tesalonike abakristo bakiriye agakiza barakomeza barasenga bategereje ko Yesu agaruka, nyuma yabwo bamwe muri bo baza gupfa bibabaza basigaye kuko bari ko bibwira bati Yesu bategereje azabasanga bose bakiri mu mubiri ariko bamaze gupfa basigaye bagira umubabaro baribaza batari ko se uyu Yesu dutegereje nagaruka bene data bapfuye bizagenda gute. Icyo kibazo bagiteye Timoteo ntiyabona igisubizo. Amaze kubura igisubizo nibwo yasanze Pahoro i Korinto, butuma Pahoro yandika urwandiko rwa mbere. Urwo rwandiko yabandikiye abashimira kuko bakomeje kwihangana cyangwa se no kwamamaza ubutumwa muri Makedoniya cyangwa se muri Akaya hose, ariko kandi ababwira ko nubundi badakwiriye kubabara nk'abadafite ibyiringiro. Arababwira ati uyu Yesu twizeye azaza aranguruye ijwi rirenga n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, ati abo ngabo bapfiriye muri Kristo muri kuririra nibo bazabanza kuzuka, maze natwe bazaba kiriho basigaye duhere ko duhindurwe dusanganira umwami mu kirere. Ababwira ko tuzabana n'umwami iteka ryose, atubundi kandi mumaranishe kubwirana aya magambo. Ikindi kandi yacyashye n'abantu ngo batakoraga bahoraga basenga ariko ntibagira icyo bakora, arababwira ngo udakora wese ntakarye. Kuko muri icyo gihe hari abantu benshi bari barakiriye ubuvyutse bavuga bati ntabwo tugicuruje, ntabwo tugihinze, ntabwo tugikoze ibi, icyo dutegereje ni ukugaruka kwa Yesu. Ariko arababwira ati nimusubire mu kazi, nimugende muhinge, nimugende mwubake, nimugende mucuruze, murye mutungwe n'ibyanyu, ariko mutegereze kugaruka kwa Yesu. Imana idufashe kandi Imana ibagirire neza, ndetse no muri bino bihe ntibabuze kubaho. Hari abo turimo kumva bavuga ngo umwami Yesu yaramubujije ngo ntagacuruze, ntagakora ikiniki, ngo agenda mukorere. Yegenda umukorere, ariko kandi ukoreshe n'amaboko, bizatunge ubuzima bwawe bw'umubiri. Urwandiko Pahoro ararwohereza i Tesalonike, urwandiko ruragenda rugezeyo, abakristo bararusoma, ngo bamare kurusoma baranezerwa, barishima, barahumurika. Abanzi b'ubutumwa bwiza cyangwa se barya abanzi ba Pahoro bamenya kwihumure mu itorero ryatewe n'urwandiko Pahoro yanditse, nabo baragenda bandika urundi mu izina rye barushyira mu itorero ruvuga ngo Yesu bategereje yaraje. Ati ndetse natwe umwuka wera niko yatubwiye. Abakristo barongera kandi barahungabana. Izo nkuru ziraza zisanga Pahoro akiri i Korinto, butuma yandika urwandiko rwa kabiri runyomoza urwo rwakekaga kuko ari we warwanditse. Murazabisanga mu rwandiko rwa kabiri rwa b'i Tesalonike igice cya kabiri. Urwandiko rwa kabiri Pahoro narwo arwandika ari i Tesalonike cyangwa se ari i Korinto, hari mu mwaka wa 50 inyuma yo kuvuka kwa Yesu. Pahoro aza kuva i Korinto arambuka afata muri Aziya ahitwa muri Efeso. Ageze muri Efeso ahasiga uwitwa Prisika na Akwira kuko yabasanze i Korinto. Arazamuka aje i Yerusalemu, yariko yihutira kujya mu minsi mikuru ya Pandekote. Aragenda araterana muri icyo gitarane cya Pandekote, akivuyemo aramanuka aja muri Antiyokiya ya Siriya, harya yatangiriye urugendo ahari wiwe. Urwo rugendo rwa kabiri narwo yarugizemo imyaka ibiri. Aza guhaguruka akora urugendo rwa gatatu, usomye mu byakozwe n'intumwa mu bice 19. Aza kunyura i Galatiya, aramanuka agera muri Efeso. Ageze muri Efeso, Bibiliya itubwira ko yinjiye mu isinagogi y'Abayuda amezi atatu. Nyuma y'amezi atatu Abayuda ngo batukira izina rya Yesu ku mugaragaro,
pahoro ngo arobanura bakeya bari bamaze kwakira ubutumwa bwiza aragenda kodesha inzu y'umugabo witwa Tirano abigishirizamwo imyaka ibiri bitekerezwa ko ariwe washinze ishuri rya Bibiliya ry'imyaka ibiri hariya muri Efeso akiraho muri Efeso n'ubundi aza kumenya ko iko igaratiya ko habaye ibibazo mu kuvigaratiya haje abandi bavuga butumwa bavuye mu Bayuda baza bavuga ko ubutumwa Pahoro ari kuvuga budahuye n'ubw'intumwa 12 za Yesu bakandi cyakabiri ntabwo Pahoro uriya uri kuvuga ubutumwa ari intumwa ati kindi gisubiyeho ni mudanyura mu migenzo ya Mose ngo mukebwe mwubahe n'amategeko ntabwo Kristo azagira icyo abamarira abakristo b'i Galatiya baranamuka batangira gusubira mu mihango ya Mose Pahoro amenya ayo makuru byatumye yandika urwandiko rw'ab'i Galatiya yarwanditse ari muri Efeso mu rugendo rwa gatatu yandika urwo rwandiko mu gice cya mbere n'icya kabiri cy'urwo rwandiko Pahoro yabanje kwivuga uwo ari we naho yakuye ubutumwa n'uwabo muhaye yanditse avuga ko ari intumwa itaratumwe n'umuntu ahubwo yatumwe na Kristo n'Imana se niho yavuze ngo uwahaye Petero ubutumwa ngo abushire abakebwe ati nanje niwe wabumpaye ngo mbushire abatarakebwe waza kugera mu gice cya gatatu niho yabwiye abagalatiya arababwira ati muri abapfu mwatangije iby'umwuka none mubuherukije iby'umubiri arababwira ngo nimwakebwa ntacyo Kristo azaba bamariye urwo rwandiko ararwohereza ruvuye muri Efeso rujya i Galatiya nanone akiraha muri Efeso Pahoro yaje kumenya amakuru y'itorero ry'i Korinto kuko i Korinto no muri Efeso hari hafi nubwo hari haciye inyanja amenya ko i Korinto habaye ikibazo cy'icyaha cy'ubusambanyi Pahoro yandika urwandiko arwohereza muri iryo torero urwo rwandiko rwaratakaye ntabwo rugaragara amaze kurwohereza nyuma yabwo yaje gusurwa n'abakristo bavuye i Korinto ku mugabo witwa Kerowe baraza bamusanga muri Efeso ababaza amakuru y'itorero ry'i Korinto ngo ababaze bamubwira ko itorero riraho ariko kandi cyacyaha cy'ubusambanyi cyakomeze kogereza kuko uwagikoze baravuga bati tumushire ku ruhande abandi batoya nta kumushyira ku ruhande bizana ikibazo bati si n'icyo gusa habaye no kwirema ibice mu itorero ati abakristo bamwe barimo kuvuga ngo nabawe Pahoro abandi bakavuga ko ari aba Paulo ndetse abandi bakavuga ko ari aba Kefa ariwe Petero ati abandi bakavuga ngo ibona abakristo ati si n'ibyo gusa habaye n'ikindi kibazo abakristo ubwabo baburanye basubiranamwo ndetse ntibaburanira kubizera bajya kuburanira kubatizera Pahoro amaze kumva ayo magambo agitekereza kugira ngo arebe icyo yakora abona itorero ry'i Korinto rimwoherereje urwandiko rumuramutsa ariko kandi rufite ibibazo ikibazo cya mbere bamubajije ibyerekeye gushaka no gushakwa ukuntu umusore ashaka cyangwa se umukobwa ashaka ikibazo cya kabiri ni ibyerekeye kurya inyama zamuritswe ibigirwamana kuko i Korinto iyo bazaga kujyana itungo mu isoko babanzaga kurishyira ikigirwamana cyabo kugira ngo kiriheshe umugisha nirigera mu isoko rigurwe baramubaza batese izo nyama tuze tuzirya cyangwa se tuzazireke ikibazo cya gatatu bamubajije kubyerekeye kwambara ibitambaro kw'abagore no kutabyambara kuko Pahoro agaze i Korinto yasanze abakorinto kazi baza bambara ibitambaro yigishije ubutumwa aravuga ngo muri Kristo Yesu nta mugabo nta mugore abagore b'i Korinto batangira gukuraho ibitambaro bizana ibibazo bamubaza batese abagore bazakomeze kwambara ibitambaro cyangwa se bazabireke ikibazo gikurikiraho bamubajije kwegera igaburo ry'umwami no gusangira ibyo kurya by'urukundo ikibazo gikurikiraho bamubajije ibyerekeye impano z'umwuka batese impano iri utuzindi ni iyihe ikibazo cya gatandatu baramubaje batesti watubwiye ko abapfuye bazazuka niba bazazuka bazaba bafite ubuhe mubiri Pahoro niko kwicara hasi yandika uru rwandiko dufite rwa mbere ari rwo rwa kabiri urwo rwandiko rwazimiye cyangwa se rwatakaye
uze gusoma ku gice cya gatanu cy'uru rwandiko rwa mbere n'umurongo wa cyenda uraza kurusanga urwo rwandiko rwabuze. Ariko muri uru rwandiko dufite rwa mbere uhereye mu gice cya mbere ukageza mu cya gatandatu, Pahoro yabanjije kubahugura kuri rya jambo ryo kwirema ibice no kuburanira ku batizera na kiriya cyaha cy'ubusambanyi. Mu gice cya karindwi kugeza ku cya cumi na gatandatu yabasubije biriya bibazo bari bamubajije bitandatu byerekeye kurya inyama zamuritswe ibigirwamana cyangwa se gushaka no gushakwa na kiriya kibazo cy'abagore cyo kwambara ibitambaro. Kuri icyo kibazo cyo kwambara ibitambaro hariho icyo Pahoro yakivuzeho, kuko iyo yasangaga umuco cyangwa se umugenzo utagira icyo uhungabanyije ku butumwa ntacyo yawukoragaho, yaravuze ati n'ubundi abagore bakwiriye kubigumana ku mutwe, ati kuko umugabo niwe mutwe w'umugore, ati kuko Kristo nawe ari umutwe w'itorero. Kuri iki kibazo cy'abagore kwambara ibitambaro ni ikimenyetso cyo kubaha kandi kigaragaza ko nanone umugabo ariwe mutwe w'umugore, kuko itorero n'ubundi ryubaha Kristo kuko ariwe mutwe w'itorero. Urwo rwandiko amaze kurwandika ararwohereza ruragenda rujya i Korinto. Rugeze i Korinto, amateka y'itorero atubwira ko Pahoro nawe yaje gukurikira urwo rwandiko, aragenda agera i Korinto. Ngo agera i Korinto ntibamwakira ntibamwumva, butuma agaruka afite umubabaro mwinshi, ngo aze kugera muri Efeso n'ubundi yandika urundi rwandiko. Urwandiko ngo rwari rubabaje narwo ariko cyaha aruhereza uwitwa Tito arujyana i Korinto. Arugejeje i Korinto, Abakorinto baza kurusoma bararwumva, ngo bamare kurwumva barihana cyangwa se n'uwakoze ibyaha bamushyira ku ruhande, ariko baravuga bati yatwandikiye amagambo aremereye. Tito avuye i Korinto araza asanga Pahoro akiri muri Efeso, butuma yandika uru rwandiko rwa kabiri. Urwo Tito nawe yajyanye n'ubundi narwo rwarabuze. Nuza gusoma mu rwandiko rwa kabiri igice cya kabiri umurongo wa kane, urasanga impamvu zamuteye kwandika urwo rwandiko byari bitewe no gukunda abakristo yandikiraga, kuko yabandikiye nk'abana. Yandika urwandiko rwa kabiri ariko dufite uru rwo kubashimira kuko bakomeje kumwumva. Nyuma yabwo nawe yaje kongera gusubira muri Korinto, ahagira amezi atatu ahandikira urwandiko rw'Abaroma aruhereza umudiyakonikazi w'itorero rye Kankeriya. Nuza gusoma mu bya mu rwandiko rw'Abaroma ibice 16 ibice 9 urasanga Pahoro yararuhaye uyu mukobwa w'umudiyakoni warutuye mu itorero rya Kankeriya. Pahoro amaze kwandika urwo rwandiko nanone yagarutse muri Efeso, ariko ngo agarutse muri Efeso ntabwo yaje muri Efeso neza, yatambukiye mu wundi mudugudu w'imbere witwa Imireto. Ageze Imireto ahamagaza abungeri bose b'itorero ryo muri Efeso bamusanga hari y'Imireto, ngo bamare kuhamusanga ababwira amagambo meza, ababwira ko bakomeza kurinda itorero ry'Imana. Arababwira ati mwirinde ubwanyu, murinde n'umukumbi uw'Imana yabashyize mu maboko kugira ngo mubere icyitegererezo. Ati ubundi kandi nanjye nababere icyitegererezo, ati kuko nta muntu n'umwe nta jambo ribafitiye akamaro nikenze kubabwira, ati ahubwo nagendaga urugo rumwe na rumwe, ati ndabona kuko nta maraso y'umuntu n'umwe nzabazwa. Atari ku mwuka wera karambwira ngo imibabaro ni ngo ibirantegereje, ariko sinita ku bugingo bwanje, ati cyo maranira gusa ni ugukomeza umurimo w'uwampamagaye nkaburangiza. Ayo magambo yababaje abungeri b'itorero, kuko yarababwiye ati umwuka karambwira ko mutazongera kumbona. Hanyuma yabwo baje kumusezera n'amarira menshi, arahaguruka ava muri Efeso arazagera ahantu hitwa i Kayisariya. Ageze Kayisariya yinjiye mu nzu ya Filipo, umudiyakoni wa mbere wari waratowe muri babandi barindwi barimo Stefano warenganye akazira ubutumwa bwa mbere. Uwo mugabo Filipo yari afite abakobwa bane b'abahanuzi, Pahoro acumbitse mwabo basenze Imana n'umuhanuzi witwa Agabo. Umuhanuzi aramuhanura witwa Agabo, afata umukandara we arawibohesha, aravuga ati nyiri umukandara umwuka arabuze ngo nagere i Yerusalemu bazamuboha.
ngo bagerageza kubuza Pahulo abwiye ati usibye kubohwa no kwitegura gupfa ndabyiteguye. Aramusezerera arazamuka gari Yerusalemu, agaze Yerusalemu. Nanone dukomeje gusoma muri icyo gitabo, Pahulo yaje kubohwa. Nanone bamujyana ari imbohe, bamujyana aho muri Kayisariya. Ageze Kayisariya yarahaboshywe, ahagira imyaka ibiri ari muri gereza. Nyuma y'imyaka ibiri ajuririra kujya kwa Kayisari Roma, bamujyana i Roma. N'ubundi Pahulo ari imbohe, bamugejeje i Roma. Yananone yaboshywe indi myaka ibiri hari i Roma. Akiraho muri iyo nzu y'imbohe i Roma nibwo yanditse inzandiko zigera kuri enye, inzandiko zandikiwe muri gereza: urwandiko rw'Abefeso, urw'Abakorosayi, urwandiko rw'Abafilipi, urwandiko rwa Filemoni. Izo nzandiko yazanditse ari mu nzu y'imbohe hari i Roma. Nyuma y'imyaka ibiri yaje kubohorwa. Amateka y'itorero atubwira kuko yabohowe akava i Roma, arazamuka ageza ahitwa i Makedoniya. Nibwo yanditse urwandiko rwa Timoteo rwa mbere n'urwandiko rwa Tito. Icyo gihe Timoteo yari umwungeri w'itorero ryo muri Efeso, naho Tito yari umwungeri w'itorero rya Kreti. Nyuma yabwo nanone amateka y'itorero atubwira ko yaje kubohwa, asubizwa i Roma ari imbohe ngo agere i Roma. Nibwo yanditse urwandiko rwa kabiri rwa Timoteo rumuhatira kugira ngo aze kumusura, kuko yavuze ngo njyewe maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro, narwanye intambara nziza, nazigamye kwizera, ibisigaye mbikiwe ikamba, umwami umucamanza azampa kuri urya munsi. Ariko aravuga ngo nyamara sinje njyenyine, n'abarya baza bifuza kugaruka kwa Yesu. Urwo rwandiko amaze kurwandika arwoherereza Timoteo. Nyuma yabwo amateka y'itorero atubwira ko yaje kwicwa n'umwami w'Abaroma witwa Nero, amwica mu mwaka wa 67 inyuma yo kuvuka kwa Yesu, amwica amuciye umutwe. Urwo ni rwo rupfu Pahulo intumwa y'abanyamahanga yapfuye. Ariko muri ibyo byose icyo ngo yazaga avuga ati nkwiriye kurangiza umurimo w'uwampamagaye. Nuza gusoma igice cya kabiri cy'urwandiko rw'Abakorinto, cyangwa se igice cya cyenda cy'Abakorinto ba kabiri, yaravuze ngo mbabaza umubiri wanjye nkawukoza uburetwa, ngo ahari nabamaze kubwiriza abandi ariko nje nkaboneka ntemewe. Birashoboka ko umuntu yoshobora kubwiriza abandi be nabo ariko iwe akaboneka atemewe. Ariko Pahulo yishiraga ku munzani kugira ngo yisuzume arebe ko ibyo ari mu kubwiriza abandi kuko ari kubikora. Icyo natwe nicyo bidushakaho, kugira ngo ibyo tubwiriza abandi natwe turebe ko kubikora. Kuko yazaga avuga ati mugari kirenge mucyanje kuko naje nakigeze mu cya Kristo. Ahanda akavuga ngo nababereye icyitegererezo namwe muzankurikire. Ibyo nibyo dusabwe twebwe abahamagariwe gukora umurimo wa Kristo. Imana itugirire neza bene data, Imana idufashe. Ayo niyo mateka y'intumwa y'abanyamahanga. Pahulo yari umugabo w'intwari kandi yarangije urugendo rwe. Ahasigaye ni twebwe tugomba natwe kwihangana tukazagera ku iherezo ry'uru rugendo kugira ngo tuzahabwe ikamba ry'ubugingo. Imana idufashe, Imana ibagirire neza, ibahereze umugisha. Uyu wa mwari kumva ni Pasiteri Masomo Gabrieli.